Sono una cosa chiave, c'è il salto in cerca di questo. La nonna è cane tra i tipi, Mushizi, tra Julius, Julius, e ora, allora, se tu qui, chi è la mesa? Allora, quando te non mi fai, se non mi rompe, un bucchetto di tutti, un bucchetto, a vedere tutto solo la vita, a camera, un bucchetto, una cosa tra Giulia sì usanzwe una cosa che mi ha girato una delle cose qui c'hanno ma quando sono stati giù qua non ci sono neanche tutti i giorni là le robe qua ora lo usate per la mia qui profeti che c'hanno su qua così non go arriva un po' di esbi arriva un mese da masuanti ni già un giorno come un solo anno fa fatta di mesi arriva un gatto di sciamo tutta la mia grazie grazie tukira abantu duce duce yatuhanuze hanyuma gutunja ko tuganiraho bice nka bitatu mu bice byinshi tuzuhanuze bice nka bitatu gusa ni bice abantu benshi baza ariko batazi kubikora gute igice cya mbere cyangwa tuvuga ngo ni igice cy'iyerekwa kuko umuhanuzi aho niyerekwa umuhanuzi aho kumvishwe umuhanuzi aho utegeka iyo dusomye itangiriro 15 rimwe uze kwatubwira ni amakuru ya Aburahamu itangiriro 15 umurongo wa mbere ni igihe Imana yavuganye na Miyereko iyerekwa riba mu bice bibiri haba mu igice cy'inzozi hakaba mu igice cyo kwishurirwa inzozi iyo umwe wazivuzeho aravuga ngo byaga bya nijoro byo kwereka abantu bashyizweyo ngo abone uhagaze imbere noneho hari abantu bakunda kuvuga ngo bo bajya bagusha cyangwa se ntibajya baswata ariko twebwe muri prophetic ministry guswata tubifata nk'uko ushobora kuririmbira muri kiitaiumuririmbyi yaswata akagenda kontreta sinzi impamvu umuririmbyi yagenda kontreta ibiciriariko umuhanuzi yaswata igikuba kigacika urabona guswata hari impamvu ushobora gutera guswata wa ashobora kuba wahanuriwe cyangwa wahanuye nongere nkurutse ko havanjye ngufite ntabwo wavanjye ngo icyo udafite ntabwo waba ufite ntabwo waba udafite ifunguro ngo ifu yawe irimo umucanga ubwo nyine waba ufite umucanga cyangwa ukaba ufite iyo ufite rero ni muvanjye ni ukuvuga ngo uburyo guhanura ni umwuka ni spirit kandi turabizi ko uretse umwuka w'imana hari izindi spirit zikorera mu kirere izo nazo ziba zishobora kukwataka anytime hanyuma akandi kantu ni impamvu icyo umuntu ashobora kuba impamvu yuko umuhanuzi ushobora guswata cyangwa se bishobora kwitwa ko yaswaza kandi ataswaza ubundi amavuta utemera ntabwo wabikoraho nicyo gituma yesu yagiye iwabo Julius tandukanye kuvuga ngo wahanuye ibintu ntibyabaho kubera ko nabipinze utandukanye no kuvuga ngo wahanuye umuntu azabyara umuhungu wabyara umukobwa si byo hari umuherutse guhanura wamwita prophet Paul Noah Holy Repentance and Holiness Ministry yaba itariki ya sazaza ya sataje uhambaye mu bihe by'abisunzi Julius kamvuga kino kintu gatoya prophetic ministry umeze gutya ni ukwiga kumenyera ijwi ry'imana mu isi nk'uko habamo amajwi menshi ariko wimenyereza kumenya iry'imana ibyo ari byo si byo nasabwe ibyangombwa si byo ubundi iyo ushaka kwiga guhanura neza wiga gutandukanya amajwi ukamenya ngo iyi ni imana uyu ni satani uyu ni njye n'amarangamutima yanjye cyangwa se n'umubiri wanjye si byo kandi nk'urugero rworoshye twebwe ntabwo tuzi kwiga kumenya ijwi ry'imana wenda tuzabyigisha hano hantu ijwi ry'imana rimera gute si byo turitandukanye n'andi majwi kandi nk'urugero rworoshye kano kanya mama ahamagaye akamuhagaza indi nama namubaza muri ijwi rya mama simbizi ni ukuba nahita amenya ngo ni mama uhamagaye ariko uhamagawe n'undi mugore namubaza muri inde ko ari kukumenya si byo ni ukuvuga ngo hagize irindi ijwi wumva wari ukwiye guhita umenya ngo iri jwi ni iryanjye ko ntari kurimenya ariko ryaba ari ijwi ry'imana nk'uko ugira na feroshipu na mama wawe kugeza uko umetereza ngo mama z'ijwi ryiwe ni nako umuhanuzi yari akwiye kwiga ijwi ry'imana kugeza uko avuga ngo none ubu hano hano ni imana gusa ndetse mbwira aka kantu ntabwo umuhanuzi ajya yitiranya ijwi ry'imana ahubwo uzi ko se ari ibyo ari bako imana ijya ivuga rimwe umuhanuzi agashaka kuvuga kandi kugira ngo yemeze cyakongera mbere ugaze urange imana ishobora kumbwira tugaze ku itariki eshanu imana izamukorera igitangaza ntibwire icyacyo none ngiye kubera ko wenda nzi ko rwaza uri gushaka akazi
Ndeta mga kukitari chesha mbazo imani na mbio mbisa wakazi. Nafatika itanda zanye kaitajiri. Ukana kena kashira mburi mbaka. Kana kashira, ee. Ukashira wana mbushara. Yes. Ibjure kuonjera, bija bituma. Nano ni chini chini. Kupo mhanuzi, imamu mhanuzi. Atanze mo mesaje. Shura mtumi mani dako. Nukuka mbo haru kwa chila mesaje. Nukuita. Haru kwa interpreta mesaje. Yes. Hali nukuita. Je, chura imamu kwa chila mesaje. Aitamuka atini imanu ni chini. Hawa nusi retawa ni kwa kundu mhanuzi. Imana leo kunu nizamu, mtuma nuku ni chuchinu ni chini. Zazamu. Imana gaitichi wa nukwa kizi mzi. Ikaje kushaka kwa mgazu. Kajichisha kwa mgazu. Kani gaititanu kanyuhi. Ndina mchati mtikazani tiri. Ukwanya na zamu. Juli yasi, njambona hama chano kukuri vigani kukubarili mchi. Bajawa kwa sumiri mkidili mkwariri mchi. Isa iso, sinjo mpaka nunga tinga hudu kena kapela. Wemu mkwari na mwari mkwari. Deru, ura kakarungu mtejika. Ahanga hanu hawa mwe, bajawa. Ijami wa chano. Unakiwa za mwimu na fite. Mwabashi mkana mtengu mtejiki chibi chikabu. Ali kwa jina mwunga wa nunjangu mwona. Nimwe nari wajama mwenye nyuka mwili. Kwa mpaste mwenye kanisa, ati jisaba daimoni, barahunze chango sebi kumisasi barahunze. Kwa mpaste rahabu uchishi chimuna. Kura mwutejeka. Na wima ni mkaje nao. Ibi vino, elia ila mkosi. Mwa mwutejeka, mwili rahadara. Mwili ya kita tuname za tanda, rahadara. Yesu wa yarahunze, ali wawo, atije wawo, warafuta mwenjeo, mwuka wima mwudihu. Kujina mwungirize, awachene, utunga pizi. Ngombirimbo yako zigeze gute zihoze. Nabwo ngombo imana ngire ko ngombirimbo yako zihoze. Mugirimbo yako zihoze. Amen. Iyo duhagaze mu ijambo ry'Imana. Tugahagarara mu kwizera kw'Imana. Tugahagarara mu bubasha duhabwa n'ijambo rivuga ngo icyo muzasaba cyose da muzagihaba. Ba igitabo cy'ibyahishu cy'ibyahishu. Mu gice cy'irongo cya 11. Haravuga ngo kuko dufite ubushobozi bwo guhagarika imvura mu gihe cyo guhanwa. Dufite n'ubushobozi bwo guhindura amazi amaraso. Icyo ni igihe turi kubarwara. Amaraso yanduye urategeka amazi ahinduka amaraso akayanywa agahita akira. Imvura igiye kugwa hariya ferurimo urategeka imvura igahagara ikajya kugwa ahantu ushaka cyangwa se ukayihagarika mu kirere. Wow. Ibi ni ibintu bibaho. Nicyo gituma kaka nshobora gutegeka ku buzima bwawe. Nkahita ntegeka mariage aka kari nta muntu yafite. Ejo mu gitondo kamara ngo uko ategetse nkahita mpura n'umuntu agahita mproposa kandi nkahita mbona neza. Aka kari mpura n'ingumba ukayireba kuko Imana ikakubwira ngo umuntu ita kubye bazabyara gatuba ngo mu izina rya Yesu. Wow. Ndategeka inda yakwakira ubyara ndikafunguka. Aka kanya turo turategeka kuri dosiye z'abantu bamaze imyaka 10 n'ingahe hano baramuze ubugizi baramuze za ruswa baramuze iki.